ubundi umwana iyo umwigisha mu byukuri umwigisha imibereho iyo ari yo yose ari imibereho ya gikristo ari imibereho isanzwe ubundi umwana umutoza buriya hari umunyabwenge umwe wavuze ngo ni Jean-Jacques Rousseau yaravuze ngo umwana avuka ari nk'iki kibindi kirimo ubusa yego kuko ibyo umushizemo nicyo ibyo yakira buriya umwana iyo yavutse ibyo umushizemo nibyo atorwa rero tukaba dukangurira ababyeyi mu by'ukuri iyo wigisha umwana ugomba kumwigisha indangagaciro za gikirisitu ndetse ukamwigisha n'indangagaciro za kinyarwanda ni byiza kubera ko abana iyo batangiye gucya ari batoya bituma basobanukirwa ijambo ry'imana bigatuma batiyandarika bigatuma bagendera mu ngeso nziza ntibajye mu buraya ntibajye mu bukozi bw'ibibi ugasanga ko abana bagendera ku murongo mwiza basobanukiwe ijambo ry'imana uyu nguyu nawe ni umukristo w'inyarugenge murumva ko dutwawe n'abantu b'imana haleluya yego twagiye rwose imana ibahe umugisha rwose Kare neza witonze rwose nta mpamvu gusa. Come on, baby, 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 come on, baby
amerike tavuka sene yota ziteranye byacu imana sera kugira ngo twana natwe muri gahunda zose zikira hano kugira imana dushobora kutwishimira ari bumwe bose Thank you.
abakobwa babiri n'abahungu batanu. Ni umwarimu w'abana, nishimiye kubona abana b'Igasambi ndetse n'abarezi babo baherukanaga tujya gusura minisitiri w'abana yitabye Imana Evariste. Imana ishimwe cyane, nanjye natangiye kwigisha abana kuri 2008. Ndashima Imana ko nongeye kuba turi kumwe namwe. Imana ibahumurisha abana. Twaturutse Igasambi muri Provinsi ya Gasambi, Itorero rya Gasambi. Twaje turi kumwe na korali Ibyiringiro by'Umugisha, ndagira ngo nayo bose bahagurutse bahunge Ibyiringiro by'Umugisha. Thank you.
cyane umukozi w'Imana ndakubana rwose kenshi ahangaha itorero rya Bugarama muri za niba ture nawe nadusoze mu izina rya Yesu amen na madamu we uri inyuma ye nawe nadusoze mu izina rya Yesu amen twakiriye na mbere data turi bicaye iruhande rwe nawe nadusoze mu izina rya Yesu n'abandi barimo hano barabanya tutakiriye nabo ngo bagire utuntu twaciye bicara imbere yego nawe dusoze mu izina rya Yesu ubundi umwana iyo umwigisha mu by'ukuri umwigisha imibereho iyo ari yo yose ari imibereho ya gikristo ari imibereho isanzwe ubundi umwana umutoza buriya hari umunyabwenge umwe wavuze ngo ni Jean-Jacques Rousseau yaravuze ngo umwana avuka ari nk'iki kibindi kirimo ubusa yego kuko ibyo umushizemo nicyo ibyo yakira buriya umwana iyo yavutse ibyo umushizemo nibyo atorwa rero tukaba dukangurira ababyeyi mu by'ukuri iyo wigisha umwana ugomba kumwigisha indangagaciro za gikristo ndetse ukamwigisha n'indangagaciro za kinyarwanda Ni byiza kubera ko abana iyo batangiye gushya ari batoya bituma basobanukirwa ijambo ry'Imana bigatuma batiyandarika bigatuma bagendera mu ngeso nziza ntibajye mu buraya ntibajye mu bukozi bw'ibibi ugasanga ko abana bagendera ku murongo mwiza basobanukiwe ijambo ry'Imana